ko uwo mugore uzazana nawe azaba afite akantu gatubutse ku buryo azagutungana n'ubwo bugoryi bwawe. Ntabwo mabuja, ntabwo ndi ikigoryi. Utaba ikigoryi se uri iki? Utanabikora. Ushaka kuzana umugore nta n'inzu ugira. Uruzi yaba yabivuga ngo ufite n'inzu. Akaka kamwe maze ntagira akazi niko gatumye nsuzugura. Ubu se maze imyaka 2, mbere yaho ntabwo nakoraga inshingano zanjye nk'umuntu w'umugabo. Ubundi se ko ari njye nakurongoye, iyo utinyutse ukavuga gutyo wumva nta n'isoni ufite? Ariko ubu Icyo uzi ni ugukuza igihagararo gusa. Ubwo rero bahamagara abagabo nawe ukagenda cyangwa waherekeje abandi. Soni. Warandongoye. Narakurongoye, umugore ari gutunga urugo. Hari ibintu ugomba kumenya. Ibiki se? Uburinganire burahari, niba ntagira akazi niyahure. Vuga gusa. Mana yanjye, Mana yanjye! Ariko si nkawe uru runtu hano niho bari, hano niho wogereza ibyombo hano. Reka bosi, uje nawe urareka ngo ungire inama. Ungire ihe nama wowe w'umuntu w'umukozi ukaryama? Arega oya, ibiri kuba hano ni byose ndi kubikurikirana neza cyane. Hey, uje ureka ngo ungire inama kandi ureke kuzamuka hejuru, kuko ibintu bereka hano byose njye mbikurikiranaga nuko wowe ubitekereza. Njye ariko njye ndakubwira ibintu, njye mbona gurimbwe nta kuntu mpawuje yaza ariko hey, hey, hey. Ubonaga ndi wa mushenzi, siko nakubita umutwe hano kubuye nkawumena, siko uwo mutwe nawumena. Ariko bosi, siko nawumena mushenzi, wowe ubona ndi imbwa njye iwanjye. Ariko bosi, ni uko umuntu avuga ibintu byanjye byo mukamuziza. Njyewe ubona ndi imbwa sha, ubona ndi imbwa, umaze guhaga, umaze kubyibuha, umeze nk'imbwa ituriye ibagiro. Njye ndi imbwa. Ubu ibi byose nshaka nabikupa ukabona ko ndi imbwa koko. Nta n'isoni, n'abakozi bo mu rugo musiga munsuzugura. Bosi, njye nta no gusa ntanakubwira, njye ndi kukugira inama kuko ugira umuntu wa dani. Ubundi wowe ufite umugore? Umugore uzi? Ufite umukobwa mukundana wari wanateretaho? Oya, washa. Shenzi gusa, umva wigeze nawe ujya uzigira udukobwa mungana. Uzi imyaka maze mu rugo njyewe? Sha, ubundi wowe ushaka umugore, urabona ufite imyaka cyangwa uzashobora kumutunga? Ariko bosi, ntabwo ari ukumutunga, hano ibyo ngumaga byana amazi kandi byanamutunga. Eh, ushaka kuzana umugore wanjye? Ari ntari iwawe, mbyumva ibintu ugerageza kubyumva. Igenderera da. Ubundi ubona ugira ubwenge kabiri kandi uganira n'umukozi wo mu rugo ka twese amadogo, dore uko gasa. Ubwo se nawe ubwo namugira izihe nama? Ngo ushaka ko kugira ute cyangwa ndumviranye? Eh, ushaka kugira ute? Ntacu, nta n'isoni n'ingofero bibi, hari abaye bitarabuye muri mondisi. Kumawe koko ashobora gucishamo ukanavuga neza ukareba neza. Iki se? Njye nakurebaga neza. Njyewe nshinzwe kukureba neza. Bose abanaga n'umuviyetinamu. Ko gisa, nta n'isoni, n'ibikabutura n'ibikweto bere. Ubundi nkawe, ubundi wavuye hehe? Iyo wirebye ubundi ubona wuzuye. Mabuja, aho mutangiriye inama ku gitekerezo njye mbaga. Inama se? Njye nshinzwe kukugira inama? Aho mutangiriye Mu bagomba inama. kukugira inama njye ntabwo ndimo, twumvikana. Uri kunyumva neza? Izo nama uzajya uzigisha nyuma. Uri kunyumva neza? Nzi ko mumfatega nk'aho wagira ngo ntabwo ndi uwahari. Uri umukozi, hari ikindi cyakuzanye muri uru rugo? Nasi namwagira inama. Inama se z'ibiki? Ukeneye izihe nama? Igihe cyakuzana umugore. Uramuzanira he se? Hari inzu ugira? Ntabwo uzi none kiriya cyumba ndaragamo nawe twari turabana. None se ko ari icya hano muri uru rugo, ni icyawe? Hari icyo wubatse? Ariko rubanda noneho, yewe, ariko uzi ko bwacuramye koko. Muri munyemereye mwabi shahu. Narakubyaye se? Mbona guteye ubwoba. Ujya undeba untinye kuko ndi nyukubuja, ntacyo kindi kintu mpana nawe, icyo dupana ni akazi. Ariko hari umusirikare. Ibyo ntabwo bikureba. Kuki ushaka kunyinjira mu buzima bwanjye bwihariye? Ibyo ntabwo bikureba. Kugisa gusa, nta n'isoni. Ubwo rero mwari muri mu bujajwa muzi ngo ntabwo ndi kubumva. Ku mabuja rero nawe nta nakurenganya, nanjye nibyo ndi kubwira bosi nanjye impamvu ntabwo nakurenganya, wenda ntabwo nzi icyo mupfaga, ariko njye mbonaga bosi Ntabwo nanjye ushinzwe kukimenya. Mbonaga nanjye wagira ngo ni imbwa. Bana. Umva ariko. Ako mwa uri guconga ndimo kazi ndi kureba biriya bintu biri hariya hejuru ukagenda nta no kumvugisha mwa. None siko nari kukubaza niba ufite voka none kujya bigenda. Kamanze nkubaze. Amafaranga yanjye uzayamagera. Ntabwo uzashaka uzayama mbimenye nabyo mbimenye ko wanyambuye. Uri midani njyewe? Nta deni undimo mwa. Njyewe muri midani njyewe. Nta deni undimo. Nta deni urimo kapte. Nta deni urimo. Ugira umusazi guca mwa. Ntabwo uri kwibuka cyagiye wagiye gusambana. Nkaguriza amafaranga ugura agakingirizo. Ntabwo nsambana agakingirizo. None agasuti kanjye ukajyanye amazi. Agasuti. Hajya kamanze nkubaze mwa. Nta deni undimo uracabyemera. Ntaje. Inkweto zanjye zijyanye he? Bamubwira ariko. Nta deni undimo. Ntacyo wambabariye wa mugabo. Mubabarire tukibyiga. Umugabo irasambana jyawe rero ndi kaze mubwiye mwana nizamukora. None tuwo tuzaye kuzijyana. Nagaruka kubijyana kugira ngo werekane ukuntu bigiye kugenda. Ibiki? Ubundi wambara n'ibintu bishashe gute ukorera amafaranga. Wewe nkuramo imyenda. None mburanye wa mugabo. Ushaka kuzaza urabyo utavunitse mwa. Tambwe cyo. Ewe. Urajya wa mugabo. Kuko nusi uragenda ukamusiga hano yicaye ukamuhangira nusi ntabwo nivanze mu byanya ariko. None se nawe ushaka kuba muri ubwo buzima? Ariko nizere ko uwo mugore uzazana nawe azaba afite akantu gatubutse ku buryo azagutungana n'ubwo bugoryi bwawe. Ntabwo mpabuje nawe nje ntabwo ndi ikigoryi. Utaba ikigoryi suri iki? Ushaka kuzana umugore nta n'inzu ugira. Uruzi yaba yabivuga ngo ufite n'inzu. Hasi ko ari iwacu ni iwawe. Natururuza umuryango rubamo mwenyi. Ntabwo bikureba uko twarubamo kose ntabwo bikureba. Wimena n'amatwi kwanza. Nta soni. Uriya mugore umeze kuriya wagira ngo ni isadunda. Wagira agasuzuguro kawe ni ukuri ukomera inda n'utubundi. Ako kaza mu gihe umuntu akikuguriza amafaranga ugashaka kurwana ntabwo uzumvikana n'abantu. Nge ndica umuntu. Yewe muzamu. Yewe. Yewe muzamu imyenda n'inkweto bishaje byose biri hano. Nawe wame make make ukazorambera ku cyumweru. Kuri make make. Hariho karite zigiye zitandukanye. Sibisi ibipfuko. Inkweto n'imyenda bishaje n'imyenda byose. Si igipfuko. Reka nta n'uwakigura. Inkweto n'ingofero ni kuri make make. Kuri make make. Nawe wabona hano kumara. Ni kuri make make. Make make. Mitumbi kuriya ra. Ye mugabo. Wancumbikira wa mugabo. Arusine kujya kugeraganya n'imbwa hano kuriraga basaba. Wamba buri kwancumbikira ko. Ayo mabuye. Amabuye. Nta mabuye mfite da. Nesiko kunya hano na yahano. Amabuye nayo mfite. Na yahano. Na mabuye mfite. Na mabuye mfite na wa mugabo. Uretse wowe wa mugabo. Cyangwa gasangira. Isazi cy'iki. Ugarare Pawulo ngo kuba amabasazi. Ahubwo bataye n'umutwe.